ndabasuhuje bakurikira ibiganiro ndetse n'amakuru kuri channel yacu ibigezweho updates. Uyu munsi turababwira ku makuru ajyanye n'ikoranabuhanga, aho tugiye kubabwira ibintu umunani utarusanzwe uzi telefone ishobora gukora, byiyongera ku bindi dusanzwe tuzi ikora nko guhamagara ndetse no kohereza cyangwa kwakira ubutumwa. Icya mbere, telefone ishobora kwifashishwa mu gupima imikorere y'umutima. Instant Heart Rate na Cardio ni application umuntu ashobora gushyira muri telefone ye maze akabasha gupima umutima. Icyo ukora ni ugushyira urutoki rwawe imbere ya kamera ya telefone, maze izo application zigapima uburyo ibara ry'uruhu rihinduka bitewe n'uburyo amaraso arimo kugenda mu mubiri. Nyuma y'igihe gito zishobora kukubwira uburyo umutima wawe utera. Icya kabiri, telefone yawe ishobora gusoma barcodes. Barcodes ni uburyo bwo kubika amakuru hifashishijwe imirongo y'umukara ifite umubyimba utandukanye, ndetse n'intera hagati y'iyo mirongo ikaba itandukanye. Ubwo buryo bwavumbuwe mu 1951, bukaba bukoreshwa cyane mu maduka akomeye za supermarché kugira ngo uburyo bwo kwishyura bwihutishwe. Barcodes zifashishwa kandi mu kumenya amakuru arenzeho ku gikoresho ziriho. Kwa muganga zifashishwa mu kubika amakuru yerekeye umurwayi, mu iposita zigakoreshwa mu kumenya aho ibaruwa cyangwa se umuzigo runaka ugeze mu rugendo. Kugira ngo telefone ibashe gusoma barcodes, bisaba kuba washyizemo app ifite ubushobozi bwo kuyisoma, urugero nk'iyitwa QR and barcode scanner. Icya gatatu, telefone yawe ishobora gufata za negative igakuramo amafoto. Kuri ubu biroroshye cyane gufata telefone yawe ugafotora ifoto ukayisangiza inshuti zawe mu gihe kitageze no ku munota, ariko kera siko byari bimeze. Iyo gafotozi yafataga ifoto byasabaga ko abanza kwijyana kuri studio foto bakayihanagura, ubundi nyuma y'iminsi mike cyangwa samezi menshi akaba aribwo ubasha kubona ya foto yawe. Zimwe muri kamera zo muri telefone zigira ikizwi nka negative effect, gituma ubasha gufata za negative ubundi ugakuramo amafoto agaragara neza. Kamera ya telefone yawe ibaye idafite iyi negative effect, washyiramo app yitwa Helmet Film Scanner. Icya kane, burya kamera ya telefone yawe ushobora kumenya umukono, ibintu ndetse na restaurant. Kugira ngo kamera ya telefone yawe ibashe kumenya ibintu biri imbere yayo, bisaba gushyiramo apps zitandukanye bitewe n'ubwoko bwa telefone ufite. Amazon Flow ni app igufasha kumenya igikoresho runaka niba kigeze ahantu utazi, ikaba yakubwira izina ryaho. App yitwa Google Lens yo ushobora kuyifashisha no mu gusobanura ururimi rw'amahanga, urugero ubonye urupapuro rwanditseho ururimi utumva, ishobora kugusemurira ibyanditse kuri urwo rupapuro. Icya gatanu, kamera ya telefone yawe ishobora kwifashishwa mu gufata ibipimo. Ese waruziko telefone yawe ishobora gupima uburebure bw'ikintu runaka? Ushaka kureba ingano y'ikintu runaka, urugero uburebure cyangwa se ubugari, wakoresha apps zitandukanye harimo iyitwa Rura app. Urugero niba ushaka kureba uko intebe cyangwa se ameza mu nzu yawe bingana, cyangwa se ushaka kureba uko uruhande rumwe rw'inzu yawe rureshya ariko ukaba udafite imetero yo gupima, wakoresha iyo app yitwa Rura app. Icya gatandatu, telefone yawe ishobora kugufasha mu kwita ku mwana wawe. Cloud Baby Monitor na Baby Cam ni zimwe muri apps zigufasha kumenya uko umwana wawe ameze mu cyumba cye. Izo apps zikaba zifasha cyane cyane ababyeyi bafite abana b'impinja kumenya niba umwana akangutse mu ijoro hagati, kumenya niba umwana agize ikibazo, zigahita zihamagara nimero y'umubyeyi. Ikintu cya karindwi telefone ishobora gukora, nuko ushobora gukora nka telekomande. Mu gihe wataye telekomande ya televiziyo yawe cyangwa se idakora neza, ushobora gushyira muri telefone yawe app zitandukanye zirimo iyitwa Universal TV Remote Control, maze ukabasha kuyikoresha mu gucana, kuzimya no guhindura amashene kuri TV yawe. Icya munani ari nacyo cya nyuma telefone yawe ishobora gukora, ni uko ushobora kwatsa imodoka yawe ukoresheje telefone. Viper Smart Start ni app ishobora gusimbura imfunguzo z'imodoka yawe. Ukoresheje iyo app ushobora gufunga no gufungura imiryango y'imodoka yawe, cyangwa se ukabasha no kuyatsa bitabaye ngombwa ko ukenera urufunguzo.
Ndabashimira cyane ko mwadutije amatwi, basaba gukomeza gukora subscribe kuri channel yacu ibigezweho updates, amakuru n'ibiganiro bigezweho byo birakomeza kubageraho ari byinshi uko bishoboka. Murakoze cyane, naho butaha.